nikaze cyane mu kigano cy'uyu munsi iminsi myinshi cyane uyu munsi ndagira ngo mbasuhuze mbifuriza icyumweru cyiza tugiye gutangira abanshara no gusubiza ikibazo cy'umuntu witwa Felicien yambajije ati ese ni gute wakura umukobwa ukunda mu masoni soni mu by'ukuri kugira ngo akwisanzureho mfite ibintu rero icumi ahangaha nshaka kugira ngo nkwereke mu by'ukuri bizagufasha wowe musore wari wose ufite ikibazo nk'iki ngiki cya Felicien kurikirana ibi bintu uko ari icumi ikintu cya cumi cyo ndaguha interuro eshatu mu by'ukuri zira gufasha gutuma uyu mukobwa anyurwa kandi amenye neza yuko umukunda kandi ahite afunguka mu kukwisanzuraho dore ikintu cya mbere ahangaha ukwiye gukora kugira ngo uyu mukobwa mu by'ukuri ibintu bigende neza menya uburyo umuganirizamo muri kano kanya itakumenya ati ese uyu mukobwa akunda iki ese uyu mukobwa ni ikihe kintu yumva ashaka kugira ngo azabeho mu buzima wifuza ejo hazaza ibi nubimenya nibyo biganiro mu by'ukuri nakubwira biratuma afunguka mu gutuma akuganiriza no mu gutuma akwisanzuraho so menya uti ese akunda iki iki kintu ninkiganiraho mu by'ukuri ndamuha opportunite yo kuba yafunguka kandi akanganiriza ese ni ikihe kintu kindi ashobora kuba yifuza kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi azaba cyangwa se kizamufasha mu gutuma ubuzima bwe bumera neza icyo kintu kizane mu biganiro ashobora kuba ari akazi ashobora kuba ari ishuri ashobora kuba ari ibintu byinshi bitandukanye mu by'ukuri ari passionné nabyo cyangwa se ibintu yishimiye ibyo bintu nibyo ugomba kuba watangiriraho mu kiganiro buhoro buhoro yagenda akwifunguraho akumenyera nawe mu by'ukuri ugatangira kuzanamo ibiganiro byawe ikindi kintu ahangaha mu by'ukuri kizagufasha kuba watuma uyu mukobwa akwisanzuraho birazwi neza yuko mukundana ariko urabibona yuko hari akantu k'amasonisoni agira irinde kuba mu by'ukuri wamuserereza kuri icyo kintu kuko mu kumuserereza muri makeya azabona yuko ntabwo ashyigikiwe cyangwa se ntabwo abona yuko wakira uburyo ameze so wirinda kuzana cya kintu uzi neza yuko kimubangamira ni kimwe mu bintu bizatuma akwisanzuraho kandi akumva yuko mu by'ukuri akunzwe kandi yishimiwe wirinze kumuserereza ni kimwe mu bintu bituma aboostinga confidence ye iruhande rwawe yumva yuko mu by'ukuri afite akamaro cyangwa se yuzuye kuko mu gihe utangiye kupointinga kuri cya kintu uzi neza yuko kimubangamira niba abona abantu akihisha niba akuganiriza ukabona acuritse amaso ugatangira kumubwira uti ese kuko uri gukora ibi ngibi wabihinduye so ibyo byose bizagenda bituma ahinduka umunsi ku wundi so ibyiza rero ni uko ubireka muri kano kanya ukabihereza umwanya akagenda akumenyera buhoro buhoro icyo ni kimwe mu bintu by'ukuri bizagufasha mu kuba wa kwegukana uyu mukobwa ikindi kintu hano cyagufasha kandi mu gutuma akwisanzuraho urabona yuko muri kudetsinga kano kanya abakobwa bagira amasonisoni akenshi birinda kuba basohokera ahantu hari urusaku urugero niba umubwiye uti reka tujye muri expo cyangwa se reka tujye ahantu hari konseri ibi n'ibi so mu gihe umuhaye deti irinde kuba wamujyana ahantu uzi neza yuko hari urusaku rukabije cyane wamuzana iwawe cyangwa se ukamujyana ahantu uzi neza ko hari resitora ituje ahantu mu by'ukuri hatari abantu benshi cyane kugira ngo umuhereze iyo opportunite yo kuba yakwisanzuraho nk'uko ubyifuza muri kano kanya so uyu mukobwa ntabwo akeneye ibintu biri bihambaye akeneye yuko mu by'ukuri mutwara ahantu hatuje ushobora no kugenda ahantu hari akagezi amazi ari gusuma hari kalme n'ibyo bintu baba bakeneye kugira ngo mu by'ukuri bagerageze bakwisanzureho ikindi ahangaha muganirize ibintu uzi neza yuko bishobora kuba byamwubaka aho kugira ngo bimusenye mu kanwa kawe gerageza ugire amagambo yubaka amagambo ya amwankuraja amagambo asa nkaho mu by'ukuri amukomeza
akenshi iyo mubona yuko ari down cyangwa se asa nkaho akishitse intege abantu nk'aba ngaba akenshi bashobora kuba baraciye mu bintu byinshi cyane bishobora kuba byarabakubanye byarabahungabanyije mu bitekerezo so mu kuba bari kwiga ko bakundana akenshi haba hari ikibazo kiri muri passe ariko wowe muntu muri gukundana ntabwo yari yabasha kugira ngo yifungure akubwire buri kintu cyose ashobora kuba yaraciye muri relationship itari nziza habe na gatoya yarahuye na abuse umusore yaramumereye nabi cyangwa se yaramukoreye ibintu bya furambi atigeze yabitekerezaho ibi byose bikagenda bigahindura ibitekerezo so wowe mu kumufasha rero nta kindi wakora uretse kuba wa kwatura ayo magambo meza wamubwira ibintu bimukomeza wabona asa nk'aho azanye ibiganiro nk'ibyo ngibyo ukagerageza ukabikosora mu nzira mu by'ukuri isa nk'aho imwubaka umubwira uti tuza ndi hano kano kanya kandi nta kibi muri makeya cyakongera kuba kuri wowe ibyahise byarahise reka twinjoyinge uyu mwanya kuko ni njyewe nawe kano kanya kandi ndi hano kugira ngo mbuproteje icyo ni kimwe kizatuma muri makeya confidence ye isa nkaho imera neza kandi ukabona ko urukundo rwanyu ruryoshye cyane ikindi uyu mukobwa ugira amasonisoni cyane akenshi kugira ngo umufatishe no gukoresha ikintu cya compliment ke mugenda kigarukaho kenshi gashoboka abakobwa kugira ngo mu by'ukuri ubazamure cyangwa se ubageze aho wowe wifuza no gukoresha ikintu cya compliment mubwire ko yambaye neza mubwire yuko asa neza mubwire ko nta mukobwa ubona kuri iyi si ushobora kuba asa nawe ikintu kimwe mu bintu nakubwira yuko azicara akitegereza muri miwari akavuga ati wawe burya koko nubwo njyewe nibona gutya nubwo njyewe nibona muri iyi si meze gutya hari ushobora kuba ambona yuko ndi igitangaza so icyo ni ikintu ugomba gukoresha kugira ngo mu by'ukuri umufashe mu gutuma ahinduka cyangwa se yumva amerewe neza umunsi ku wundi so koresha amagambo meza cyane amwubaka arimo love arimo you know ibintu byiza cyane bikirigita umutima we ya icyo ni ikintu rero nacyo kizagufasha cyane mu gutuma urukundo rwanyu rumererwa neza cyane ikindi ahangaha irinde kuba wamugereranya n'abandi bakobwa iki ni ikintu nakubwira buri mukobwa wese niyo yaba adafite kuba agira ayo masonisoni iyo wigeze kuba warabanye n'umukobwa runaka akakunyura muri mu nzira runaka akagukorera ibintu muri makeya uyu nguyu atari kugukorera kano kanya ukabizana ku meza ukabimuganiriza uti mu by'ukuri uriya twabanye gutya yankoreraga ibingibi muri makeya byaranyuraga ariko wowe ndabona utari kubinkorera so iki ni ikintu nakubwira yuko uba uri kwishyira nko muziko cyangwa se mu muriro iyo ubwiye umukobwa yuko hari uwakugwishije neza kuruta uburyo uyu nguyu arimo aragukorera ibintu kano kanya so mu mukobwa rero icyamufasha ni uko wakwirinda yuko wamugereranya n'abandi kuko yibona yuko ari ubusa imbere yawe yuko nta kintu amaze yuko muri makeya kuba anitwa ko ari umukunzi wawe kuri we ntacyo bivuze na gatoya kuko hari abandi bakobwa wazanye mu biganiro byanyu icyo ni ikintu rero ukwiye kwirinda kandi kizagufasha mu gutuma uyu mukobwa umwegukana ikindi ahangaha abakobwa bagira amasonisoni mu bintu bya mbere muri makeya uzabona bibahahamura cyangwa se ubona yuko mu by'ukuri niyo ugize icyo ukora ubona yuko bataye umutwe ni kuba wakwihutisha guhita umwisanzuraho cyangwa se utangira kumukorakoraho so ibi ni ibintu ugomba kureka bigafata igihe muri makeya utekereze iyo uteye nk'ikintu icyo kintu ntabwo gihita ako kanya kimera gifata iminsi kigahinduka kugira ngo kigere aho ureba uti wawe ururabyo rwarakuze rwabaye rwiza so abakobwa bagira amasoni rero ni kwirinda muri makeya kuba wamukorakoraho cyangwa se wamubwira uti dukore imibonano mpuzabitsina atari yakumenyera tangira
tangira wige kuba wanamufata ikiganza umukora ku musatsi urebe yuko anaguhaye n'ubwo rugari akenshi mu kuba ubona yuko wabyihutishije wamukozeho wabonye yuko yahise yegera iruhande urabona yuko muri make atakwisanzuyeho nicyo kintu gishobora kuba cyabayeho bwangu vuba na vuba so icyo kintu rero ni kukigendesha buhoro cyane ikindi kintu ahangaha ni uko wakwirinda kumubwira uti ndashaka yuko iki kintu muri make gihinduka kano kanya kuko ntabwo nabana nawe umeze nk'uku nguku iki ni ikintu nakubwira yuko uko ugira amasonisoni mu gihe umubwiye amagambo nk'aya ngaya bimuvuna roho cyane urugero ni imyambaro ashobora kuba yambara ubona yuko niba ari umukobwa se udasirimutse kano kanya ukaba wifuza yuko yakwambara imyambaro igezweho you know agatuza kari hanze ama mini jipe cyangwa se ibintu bitandukanye kuri ubu ngubu kuba wamubwira yuko yahindura nk'imyambaro ye ni ikintu kimuvuna cyane akwiye kwirinda ukamwakira uko ari kano kanya kuba wamugira uti uburyo uvuga uburyo utitira cyangwa se uburyo witwararika mbese cya kintu ukagikomaho ikintu gikwiye kwirinda kuba wamwereka kano kanya ikintu cya nyuma rero nari mbabikiye ahangaha gikora cyane ku bakobwa bagira amasonisoni kandi mu by'ukuri kikakwereka yuko hari impinduka yavuye kuri zeru ikagera ku ijana mu gihe uri kumubwira ibi bintu umenya yuko ugomba kuba umwitegereza mu maso bishobora kuba biri kuri video call bishobora kuba biri face to face bivuge akureba mu maso nawe umureba mu maso dore za nteruro rero eshatu nari mbabikiye ugomba kumubwira interuro ya mbere ahangaha nari mbabikiye ni uko ugomba kumubwira kandi umwitegereza mu maso uti kuva nakumenya ubuzima bwanjye bwagiye ku murongo sinzi icyo unkorera iki ni ikintu nakubwira yuko iyo umukobwa umubwiye interuro nk'iyi azi neza yuko yari afite amasonisoni kuri we biramurenga kuko yibaza n'iki yakoze cyatuma mu by'ukuri ubuzima bwawe guhinduka ukaba unezerewe nk'uko uri kubimubwira kano kanya interuro ya kabiri wamubwira uti nagenze ndabona sindabona uburyo utanga urukundo muri iyi kipe yacu sindabibona n'ahandi usa nk'aho wuzuye urukundo kandi waje usa nk'aho rumenina mu mutima wanjye wuzura umunsi ku wundi iki ni ikintu nakubwira yuko mu by'ukuri uzamubwira akumva yuko asa nk'aho abiba cyangwa se yuhira umutima wawe umunsi ku wundi umukobwa rero iyo wamubwiye yuko agukunze kurusha abandi bose ni kimwe mu bintu bituma agukunda bimwe bidasubirwaho ikindi kintu icya nyuma ari cyo ngiye gusorezaho nacyo ukimwitegereza mu maso utinda gushimira cyane kuba ukunda utigeze unyima icyo naburaga ari cyo urukundo wampaye umunsi ku wundi kandi udahwema kuba wanyereka yuko unyitayeho amanywa ndetse na nijoro ahangaha umukobwa uzaba umufatishije ijana ku ijana kuko mu by'ukuri amagambo mubwiye natuma atekereza amanywa na nijoro ndetse akumva yuko nta wundi muntu umwishimira nk'uko ubikora ngibyo rero ibintu nari mbafitiye Felicien wowe wabacije icyo kibazo nezere yuko izi tips nguhaye ndetse n'abandi bose baba bafite ikibazo nk'icyawe hari icyo ziraza kuba zakugezaho zatuma ukundana n'uwo mukobwa kandi urukundo rwanyu rukaramba kandi rugakomera umunsi wundi nk'uko nkora mbibifuriza waba ufite ikibazo nawe niba hari ikibazo ufite aho hasi muri comment unyandikire kugira ngo mbashe kugusubiza muri video z'ubutaha murakoze cyane rero kuba mwarebye iyi video naho ubutaha imana ibarinde aho muri hose cacao bye bye.